Oya rwose kansirida nakemura ikibazo aduhereza umwana wacu twigendere, kuko yarahindutse nawe bigaragare cyane, arahinduka arenga no guhinduka kugira. Wow. Koko ako sinajya nibaza impamvu kansirida yambwiye ngo yabonye ngo yatwaye inda aho ukabonye ko ngiye hanze y'igihugu. Mwana wacu muzane sana ngufashe mbere hose koko ko mbona umuriro unanakuta kumufata. Mwana wacu muzane sana ngufashe mbere hose koko ko mbona umuriro unanakuta kumufata. Murekure kansirida turekure umwana. Ngwino Beni ngwino izira ndekura bamujyane mu amahoro. Tuguha amahoro se reka nyine tuyigendere. Musigare gukemura ibyanyu, umwana wacu turamujyanye. Basi. Yesu wewe mwana ya karame mu rugamba turarurwanya nakora. Mama, Imana ishimwe umwana wanjye ndamwegukanye. Nuko ubu se ndi kwibaza. Wibaza iki Diana? Ariko mama nawe wankoreye amakosa. Ayaheze. Mama ntabwo kurwara nari ngiye gupfa. Ntabwo wari kuntangira umwana pe. Gusa kuko nari mutanze nkaho hari nyirakuru nawe ambwira ko agiye kudufasha ntabashobora reba urajya hajemo amakimbirane mu miryango ubigenza ukundi kuntu byanga bikunje mu amakimbirane avuga yuko se gute so wacu se gore n'ubundi azaduhigisha gati, ariko mfite amatsiko y'ukuntu agiye gusigarana n'umugabo ese baramusobanurira iki? Arahita mbona yamutaye ubundi uriya n'umugore yibaza umuntu ati ngo yatinyise kuvuga ngo umwana ngo niwe ngo ni ibiki bibaho se ngo iki akubuza amagambo yambwiraga umva ni maremare ndaza ko yakubwira ntuje n'iki. Niyo mpamvu yamujyanye yishimye ubona byishimiye, naho yari afite indi mipango nyine agiye kwinjiramo yine, naho yewe ngo ni umusukuru ngo aramukunze ngo agiye ngo kumfasha. Iya ntabwo nabimenye imbabari mama nta kibazo reka ndebe ibintu by'umwana ndebe n'imyenda yanjye nzi tugenda. Oya nta kibazo kwinjira mu nzu uyu guma ahangaha ndahitanze. Oya nta kibazo mbega yawe ndumiwe. Yego muntu Oh basi mwamoma nkamusezera kansi koko nasoni oya reba hano reka kwigira indembe niko nasoni usuku umusatsi wawe nawe upfura none ubu tuvugana uri kubyumva ubu niko nasoni mbere hose kansirida kunigeze mufata nabi oya ibi ngibi bigaragaza ko wananyica nasoni kuza ukambeshya ngo warambyaye kansirida umbeshya kuko oya reba hano nasoni zawe kuki utagiye ngo ushake umwana tumurere kansirida ko uzi ko nta kintu wigeze umburana niko kansirida umva uri umwana mubi koko ubundi umugore ugukora ikintu nk'iki no kukwica yakwica ahubwo umugambi wawe ubu ngubu simuzi kanseri nose ubundi wari uzi ko ibintu bitazamenyekana mbere hose kugeza n'aho bamfatira mu muhanda bakamfata amashati kanseri koko ko nigeze mufata nabi ko nigeze mutererana kansirida ujya kunkorera ibintu mu buzima bwanjye koko kubera byose ni wowe wabiteye ariko wagiye kunsiga jeri mbabarira. Kandi wakabaye unkoresha amakosa byibura. Sheri utansigaye byose ntiba byarabayeho sheri rwose. Kansi ubu igikurikiyeho ni iki? Urumva dukwiye kubana muri uru rugo? Niko ubu ngubu urumva dukikwiranye kubana muri uru rugo rwanjye? Nta soni. Ariko mbega gushaka nabi. Basobanurira icyo ushaka. Nibyo baravuze ngo ushaka naho ugapfa utishimye. Kanseri umbereye ikirumbo. Sheri sigaye nanjye rwose ni urukundo. Ahubwo nyuma y'ibindi byose. Ndumva ese umwana wanjye ntiyasinzira. Harimo imirongo y'uko y'inzoka yayica. Usundi icara amuhetse mama, icara hasi. Ugiye kwa muganga. None se mbigenze ni mama? Nakwicara amuhetse. Ayiwe. Mama, ni urugamba turarwanira turarutsinze. Ibi bintu birakaze. Aho tuzahora muri kugira ryari. Oya ariko birarangiye, ndibaza ko birangiye jewe. Ese tuzabihoramo gute kandi umwana tumubonye? Diane rero birarangiye ariko imbona ibyacu ari ibiduhoramo. Ubu wabona hari ikindi cy'inkorotse kigiye kuza. Ariko sibyo n'ibyo ngibyo niyo cyaza mama. Nta muntu ubaho wishimye uzabona n'aba ngabo bona baba mu mataje baba mu mamodoka baba bafite ibintu bibagoye ku mutima mama. Nta muntu n'umwe uzabona kuri si wishimye pe. Wumva. Ubwo rero icyambere ni ugusenga. Ndiya gusengaho ntago nabivamo nta nubwo nabinamukaho kuko nahongeze n'amasengesho. Ariko Kansirida ni umurozi. Kansirida ni umugome. Kansirida uzi ko yicarana uburozi aroga abantu hano. Ndiya niba ari umuntu wandenzeho ni Kansirida. Burya ntuzare umuntu agenda. Umukobwa wahazaga w'inshuti ye ariko muri iyi minsi ntabwo wamusanze. Umukobwa? Umukobwa gutya w'imibiri yombi se buriya n'inzobera ngo witwa Ivona. Ariko nabagome. Ivona? Ivona nyine. Ivona se si mushiki wa papa Cyusa? Oya amazina aritiranwa uko ntago ari we. Ariko uwo mukobwa aragatsindwa n'Imana y'u Rwanda. Mushiki wa papa Cyusa yaje kugusura se waramubonye? None se ntabwo twabanaga mu rugo usibye ko ngo yari mu minsi ishize nabwo namuhamagaye kandi ngo nsigitira mama we. Akaba yarafatanye na Kansirida guteze. Ubwo ntago ari we no bitirana. No bitirana nta nubwo banasiranye ta. Ntago baziranye. Ntago baziranye na ariko ndaje sinakubaza. Ubundi ko twakomeje kuzana turajyana mu rugo usajya kwa Kankuru sibi. Nibyo bya bibazo ahora wari umuvuga ngo biratangiye. None se wa mugani wawe utangiye kumbaza ngo turajyana mu rugo ngo cyangwa najya kwa Kankuru. Ibyanjye n'Imana ibizi mama, ibyanjye n'Imana ibizi. Ubitse umwana. Gusa icyo nzi neza cyo nuko ntago nakubwira ngo najya kwa Kankuru cyangwa ndajya mu rugo ntago ndafata umwanzuro. Birumvikana gusa nuko nakubasaga ariko kimwe nuko nta na hamwe najya aho muri aho ngaho. Nanjye ubu ndi umuntu mukuru mega. Iyo umuntu yabyaye aba yaciye ubwenge kandi iyo yaba atabyaye aba yaciye ubwenge. Nanjye ngomba guhiga nkabaho n'umwana wanjye. Kandi rega n'isi yaranyigishije. Icyo nshimira Imana no kubona ubonye umwana gusa nta kindi. Hari n'inzoka. Oya humura nta nzoka irimo nta n'icyo ubaburitse umwana umuhereza ibere. Aka ntago yanka nareka mbe mufashe. None se mama twari turi mu mivurungano nta kintu tuba twavuganye. Papa Cyusa we bimeze. Ubu se wa mugani ndajya hariya ntahantemera. Papa Cyusa aheruka mu rugo. Yumvise naje yahaza. Ashobora no ngo hari sinzi ikibazo ngirana n'abantu. Oya ashobora erega nta n'uwamenye igihe azagarukira n'ubundi. Isaha n'isaha n'ubundi uzajya kubona ubona aragaruka. None se yagiye agusezeye? Ansezera se gute? Mbese ubwo ukumva ko azagaruka ukamwemerera yagiye utarakira. Nari ntarakira. Agusiga utarakira. None ngo azagaruka umwemerera. Azaba azanye iki? Azakuzaniye agakiza. Diana abantu babanye ibyo bibaho ibyo jya ubyihorera. None se wagira ngo bigende gute? None se umuntu mwabyaranye ubundi wamwanga kugera ryari? Cyakora ukunda abagabo nk'urukiko mbabare sinkubaho. Diane ntuntuke. Nese gute yagaruka mu buzima bwawe? None se abana nzaguma mbehe hano ubundi? Bangaheze. Ubu cyose yakunanira. Ubu se ko wandeze nkakura nkangana. Iya. Hari kera. Muyomba se amakuru? Oya ibyo tubyihorere, Muyomba wawe araho nawe muzabona n'ubwuje. Muzabonana se muzamuhamagara? Yewe sinaguha amahirwe yo kumbwira ngo ndaje ngo tuzabonana. Ibyanjye ni birebire ntabwo muzabonana. Ntabwo mbizi. Siransize pe. Gusa mbaye uwande. Mbaye uwande kuko. Umugabo aranyanga. Byanze bikunze. Mbega ikimwaro n'isoni mfite. Mbaye igicibwa. Ubu se koko nakora iki kugira ngo uriya mwana amubone? Ubuzima buranze burananiye kuko ntaho nkibarizwa. Ubu se koko nderekera he? Koko ubu ndanze neza mpe buriya mwana, ariko ntabwo byashoboka, sinamuheba kuko ntamufite, n'umugabo ntawe naba mfite. Se kuko niyahuriye.